tetro hiva gako. Kirazira, nishano, ribali tubuya. Kuba umushitsi, nabuzukuruza, iteka go, baze bakwita ngo umushitsi. Icyo ni cyago gikomeye dukwiriye kurwanya. Ariko se ni bande basabwe kubaka iriya gakondo no kuyigarurira ubusugire bwayo? Ni mwebwe bagiye kuri. Sinavuga nk'abagiye iyo muri za Amerika n'ahandi hose mugeze kuri. Kandi rero inkomishwashanyo yanyu turayizi, twarayibonye. Yadukijije inzara n'igihe kimwe yaduhaye ibyo turya. Tugeze ahantu hakomeye. Imfashanyo yanyu ibikenewe buri gihe cyose n'ubundi nimukomeze mu bitwari mu abagabo. Naho abagiye baba ahantu hegereye hafi, nimureke kwirundanya iyo mwagiye. Nimutabare, mufashe abandi urugamba. Kuko dufite Imana rurema izi akarengane kacu, zonyine tuzayinesha iyo ntambara. Kandi rero ikintu kimbabaza njewe numva cy'igitangaza, abantu baja muri mu manama ya leta bakavuga ngo turabo muri 69. Icyo kintu ni igitangaza, ntibanagira n'isoni. Ndatekereza yuko njewe nduwo mu gisekuru cya gatanu, uyu mubona cya gatanu twinjira muri iki gihugu imyaka amajana. Ariko bariko baradushira kubera uburiganya bwabo n'ubugira nabi bwabo, bariko baradushira muri 69. Icyo kintu ni igitangaza mutatuba. Ako karengane rero ndi kukwihanganira, ahubwo dukwiye kwihagararaho kugira ngo twirengere, twe gusuzugurika. Uko niko ntekereza. Kandi rero abakinguriye kiriya gihugu n'abakivuyemo bakivuyemo ni mu makinguri y'ababyeyi basigaye babasaza n'abakecuru, niko ndumva za rurambo zasambutse zashize, ntizishize. Zimazwe n'iki? Zimazwe n'uko ari abasaza bari bahasigaye. Abo kirwaniriye rero baragiye ku bara ry'imiceri iyo bagiye. Icyo ni ikintu cy'igitangaza gikomeye cyane. Muzicuza mutakibonye aho mubihera. Ariko rero icyokorwa ni igiki? Ufata ihene ngo ayifate igihe beba. Ufata ihene ayifata igihe beba, uwogera uwe ntaza yambura. Icyo cyari gikwiye gukorwa ni bwangu, kugira ngo turebe ko bariya baduhagurukiye natwe twohaguruka tukabatsinda, kuko n'Imana rurema yacu yabiduha yabyemye. Nuko rero uko niko ntekereza. Murakaza neza hano muri studio ya Betani. Hano imbere yacu murabona turi kumwe n'umusaza, turi kumwe n'umutumirwa wacu watwitabye hano muri studio ya Betani kugira ngo tubashe gukorana nawe ikiganiro. Reka mbere yo gukomeza ikiganiro, umusaza mubanze mwibwire n'abadukurikiye kugira ngo babashe kubamenya, kugira ngo mubashe gukomeza ikiganiro. Yego, urakoze. Yego. Nitwa Ndatenguha Ndazigarukiye Amoni. Yego. Ndi umuturage wa Karingi, ariko uyu munsi rero twasuhukiye ahantu bita Irundu harya kwa Harera, niho duhagaze ubu ngubu. Ariko imirimo yacu yose tuyikorera mu Karingi, buri munsi n'inka zacu niho ziri. Ikindi rero ndi umukozi muri sepake ya Karingi, niwe nyinshi uwo nguwo mvuga. Okay, murakoze cyane. Mugize neza kwibwira abadukurikiye. Hano muri studio twagiriwe amahirwe yo kugira umusaza, kandi ubu nyine vuba cyane avuye ruguru, avuye mu Ntebwe, afite amakuru menshi ashobora kutubwira abera hariya, ibyabereye hariya iwacu n'ibihabera kugeza ubu, kugira ngo buri muntu wese utabashije kuhagera, utazi n'amakuru, abashe kuyamenya, kugira ngo buri muntu wese udukurikiye
abasha kumenya makuru ari ruguru nibibazo twahuye nabyo mwese munsi muri rusange ngaho muzehe ushobora kutubwira makuru kandi ukatubwira ibibera hari iwacu cyane cyane intambara twatewe n'abaturanyi duturana kandi dusanganwe kugira ngo buri muntu wese hano dukurikira abashe gusobanukirwa ese intambara zatangiye gute ese zaje gute ese zigamije iki ese kugeza ubu zihagaze gute saba kurakoze cyane yego yego ndatekereza ko ari igitekerezo ngiye kugihera ndababwira yuko abaturanyi bacu buri gihe cyose bahora baduteguriye kudusemba yego ariko Imana ikadutabara icyo nicyo ngiye guhera mirongo itandatu na gatandatu kwezi kwa gatanu baraduhinze twese batugeza hakurya ya Rwiko tugeze hakurya ya Rwiko rero badutegeka kumanuka ngo tuje ibirenge twese tujanye n'abagore n'abana n'inka n'akantu kose haza kuboneka abagabo b'intwari Tridas na Sema barabara batuvamo baramanuka mu ijoro barika ibubembe bageze ibubembe basanga abanyabubembe barahunze baramanusekera barisi baraka basaba bagenda ijoro ryose baramanuka biki baraka bageze baraka rero babibwira abanyamurenge ba refo ukuntu basize dushorewe turuzwi rurenge maze rero twa dufite incabwenge se majambi abari uja kwa kapiteni kuko abasoda bari bayobowe n'abazungu nibo bitaga ba kapiteni ubwo ni ryari urebye mirongo itandatu na gatandatu muri mirongo itandatu na gatandatu ukwezi kwa gatanu yego yego amaze rero bamaze kugerayo bavuga amakuru ko abantu bagiye kurimbukira rurenge kandi rero umugambi wabo bacu ni wa wundi bahorana bari bafite umugambi wo kutugeza rurenge bakica abagabo bose n'umwana witwa umuhungu wese bakazungura abagore n'ayo matungo yose uko niko bahorana icyifuzo cyabo niko cyahoze muze rero abo bagabo batubera intwari baradutabariza bamaze kugera ifi baraka babibwiye kapiteni kapiteni abategeka yuko bakwiriye gufata urwandiko yari abahaye ngo barugeze kuri Mugera ati nirugera kuri Mugera abasoda bamaze kurubona bahite bazamukana namwe batabare ubwo bararuhagishije barwagishije rero abasoda bahaguruka kuri Mugera barazamuka umugoroba wose saa mbiri z'ijoro bari bageze kwa barabona igakenke bageze igakenke rero mu ijoro bukeye mu gitondo rero muri iryo joro bahashyitse bohereza abazaga gutata ngo barebe itorosi bari babonye gakenke hariho umumayimayi bitwa Ndereya niwe wari wasigaye areba basigara icyo cyari cyamusigaje rero amaze rero yohereza umugabo bita Gifuniko w'umudinzi yari umujenesi rero yari umujenesi ariko rero yari yarataye umuco ko byasagaye ageze avuga ngo Imana yamuremye nabi yamubwiye umunyamurenge aramwohereza n'undi mugabo sinashoboye kumumenya uwo mubaza barabonaye basobanurira neza maze baraza bageze inzira harya hakurya ya Rwiko uwo musore wundi bari kumwe aramujonjora ati dusubire igitorosi ibonetse hari igakenke nta handi yuva itorosi muri iki gihugu uko n'abantu bakomeye n'abazungu baje bahageze ariko kuko yanywaga ibimogi n'ibiyobyabwenge arambuka gese harya kwa barabona barahamufatira baramufata narahageze mu gitondo usanga ni imbohe iboshwe kandi yarabisize nyine bwarakeye abakuru bintu CFO bamwiciye harya hakurya niko yapfuye uwo mugabo abo bagabo rero hagiye kuba mu rukerera rw'uwo munsi w'akazi uwo munsi nyine bari baraye aho ngaho sini gusa umunsi neza Gifuniko babwira yuko ikaya mayimayi iri harya kuri Asia kuri biro ya Asia nuko rero ubwo bohereza abasirikare bashyitse barasa iyo kaya ari hari irahunga iratatana itatanye rero bazinduka bahamagara abantu bose
kugaruka bagasubira gakenge abanyarugezi bari za kabingo abanyaga kenge twese twari twaje gutse twari hano za gitave niyo twari tugeze ahanga mu bahenda niho twari tugeze amaze rero baduhamagarira kugaruka gusubira igakenge muri cyo gitondo rero twagiye kugeza saa sita tugeze bukeye rero turaharara bukeye bahereza abasore imbunda za Museri zimanuwe n'indege abari bo batumanura batugeza mu bibogobogo dutekereza ariko ariho twajaga bamwe bajya mu bibogobogo abandi bahindondo yose tugeze mu bibogobogo dusanga nta muntu uhari baratumanura n'ibaraka tugeze ibaraka abantu barapfa barashira ariko rero nyuma yabwo abagabo b'intwari kamunyakazi wa Bukondogoro ndamurata mu bagabo bamuganwa n'abandi bari benshi batekereza yuko dukwiriye kumbwira kuzamuka turazamuka tugeze mu Bugubugu munyakazi rero bicinone akangurira abanyamurenge kongera gutaha basubira arabakangura ababwira ko Imana yo mu ijuru ya ikibyemeye yuko twokongera tugasubira ruguru tugataha abantu barahaguruka turazamuka 68 ukwezi ku 8 twari tugeze mu Minembwe twahitiye harya hariya muri Madegu nyine harya mu basegege mu cyagishigo niho twari turi ariko twashyize rero bamushorewe nande munyakazi niwe wari uyoboye abasirikare yego kandi rero nta ntwaro twari dufite imbunda twari dufite nizo bita bamuzeri iza muzeri n'izindi bitaga ngo ni NFA ni cyarasaga izuba ryamaze kuva muzeri kwari gukokinga ukarasa ugasuga kokinga ariko abo twarwanaga ni ukuri mbabwira bari bafite za 12 bayita 12 bari bazifite abo ni bande na babembe na bafrero n'abanyita bari bafite 12 bayitaga kotaramvio bari bafite machine gun bayitaga FM sakartus bari bafite kibareka bayitaga FM portatif n'izindi ntoya ziri munsi y'izo n'izindi zirasamabomba ariko tugeze mu Minembwe rero kuko bicinoni yari umuntu w'umuroyi rero sinovuga yuko ari umwuka wera wamuvugishaga ariko niwe wari uyoboye abantu muri urwo rugamba aratubwira ngo muhumure nta mwanzi uzarenga ruriya rubariro rwo hejuru y'ururenge ngo agere mu Minembwe baharenze rimwe bafite izo mbunda zose ariko baharenze rimwe umunsi bica umwana wabyicaza n'uwamushaho mu biraro aho bari bari hariya mu bisibare Imana iradufasha icyo gihe iyo batabaraga nk'abatoma ruzibura muzamu mumva ruzibura hasi iyo yatabaraga bagendaga nk'abiyahuse ariko bayobowe na bicinoni barajyanaga agenda ababwira ngo ducaha ngaha uko niko byagiye bibasimbesha abatuye mu Minembwe barabizi bityo gihe cyacu maze rero intambara turayirwana turayisinda tekereza yuko nta mbunda n'imwe yari hari twari dufite ni NFA ni Muzeri umuntu wagiraga kabunda gacitse ikirindi akabita ese mujubu ngubu ni masunzu se wa masunzu gusa niyo mbunda ya otomatiki twari dufite nayo yari cyise ikoruso ndayibona ndabyibuka cyane nari maze kuba umuntu ariko rero intambara tuyirwanisha Muzeri na NFA nako kantu ka masunzu hajyaza ngabasemandwa baje nyuma nibo bazanye akabunda kafare narakabonaga agafite ariko intambara dutsinda za FM za kartusi dutsinda za FM portatif dutsinda izo bita ngo moniko travio ariyo yitwa ubungubu twerefu kubera kuko Imana yari mu Rwanda ibyo byarakozwe ubundi buryo mwakoreshaga bwatumaga munesha n'ubuhe n'ugutabara gutabara intambara iyo yaturukaga za bisiba abantu bose niyo bashaga bagatabara cyane cyane n'urwo ruhande zaturukaga intambara kuko zinukaga ururenge
ariko izindi rero igeze zisha gutera bakamanuka bakazisanga efo baruzibura barabikoze kumugaragaro bagiye bagarura inka zanyaswe zirataha kuniko byagiye bimera rero ariko imana y'umurenge niyo ari bari imbere urumva ubushobozi bwacu bwari ntabwo bwari hasi twari n'abakibangana gute bangana bagutya bake nuko ubwoga muraje muratuye murahatuye muricaye mu minembwe ubwo ubuyobozi bwari buhari bwari bumeze gute ese ubwo ngubwo perezida ninde w'uruhari icyo gihe yego yego icyo gihe tugeze mu minembwe rero twahageze tutagira umurimo yego urumva twari tugize nk'imyaka ubwo ubuyobozi icyo gihe ubuyobozi bwari buhari ubuyobozi bwari buhari bwa rwa mugutu Je suis un peu plus grand. Ariko imana yo mwishuru imesa isogo ibishanga byose byabihiye nabe na hantu mivu yatembeye hamere isogo izo sogo rero nizo zadutunze yabaye imana nizo zadutunze umugore agasoro mizo kwiririrwa agasoro mizo ku zo gusubira agasoro mizo kurahira izo zadutunga tujyaga gatatu hego urumvaga abana barya ku gatatu nyine barya isoko yego yego amaze baryaga mu gitondo bakajya ku mama izasogo bakajya nimugoroba bakongera bakazirya nimugoroba duke duke bagiye bakoga mwagiraga n'umutsima ntaho ntaho nk'irurenge niho babaye nk'abasha kwa rusumba bazana utwumba tukeya ariko twamye dushoka dushira n'ababembe bari bataramenya n'ibyo kunahinga yego yego ariko izo sogo ziratujyana zitugeza ku gishoma zitugeza ku bigori birera inzara turayita muzobaze abahabaye bazabibabwira yego yego aho ubwo ngubwo icyo ni igice cya mbere cy'intambara yagiye iba mushaka mubona uburyo bwo kuyibogobotoramo mukoresheje izo ntwaro ntoya mwari mufite n'ubumwe bwanyu mwagiraga bwo gutabarana hanyuma indi ntambara yaje kuba ni iyihe ya 1906 murayibuka mwese 1906 wihuse cyane muri 1907 intambara yabaye na 1908 ngira ngo hari amahoro yego hagiye habaho guhindura uturere twari twaranyazwe twese urumva abanyamurenge kuva ibufurero indondo yo hagati n'iyibuvira twese twahuriye mu minembwe kuko abantu bose bari baramanutse baragiye za purene bamwe bagiye baza mu byombo twese dukoranira mu minembwe niho twari turi twese ariko 1907 mu kwezi kwa gatanu nibwo abantu batekereje kugenda bagura aho batuka abantu bajya kwa Ndahigirwa abandi bajya mu Marunde Marunde niho bari bahagaze aho bita ku komine muri Kivogerwa niho abantu bari bahuriye namaze rero nyuma yabo abandi bajya ku Ndondo kwa Ndahigirwa no kwa Muyeheza cyakira ariko icyo gihe twagumye kubana n'intambara badutera bavishanshi banyaga inka bica abantu ariko twirwanaho rero twirwanyeho intambara turayitsinda kandi iyo ntambara icyayitsinze ni ubumwe bw'umurenge nubwo yari muke ubumwe niyo yabaye intwaro ikomeye yadutsindiye intambara kandi n'imana y'umurenge nayo irahaguruka irabafashe nuko rero urakoze cyane ubwo turimo turaganira ni ikiganiro duhaye tuganira kugira ngo n'abadukurikiye babashe gukomeza kunyubwirwa mu kiganiro cyacu kandi nsaba abadukurikiye ko nimba utarakora subscribe kanda aho hasi ku mutuku ukore subscribe wiyabone ndetse ikiganiro cyacu ni cyiza mugisangize n'abandi kugira ngo bose bakomeze barebe ibiganiro byacu tugirana twari tugeze ndetse ikiganiro cyacu ni cyiza mugisangize n'abandi kugira ngo bose bakomeze barebe ibiganiro byacu tugirana twari tugeze nanone hariya mumaze gutura
maze no kugazura uturere twariya warugiye kuntambara nanone yongiye kandi kugaragara yo muri 96 niho warugese komerezaho yego intambara ya 96 mara ibonaga mwese twari twugarishwa yego leta ubwayo yayaduhaye yadutaye ikindi rero abaturanyi bacu bafuye n'ababibi n'abanyuma n'andi moko yose icyo gihe bari bateguye kugusema kandi badufatikanyaga n'abarundi ingabo za Nyangoma bari bateguye kudufatikanya n'abo bita Interahamwe bari barahunze bava mu Rwanda bari batwugarije abo bose rero bari bateguye kudusema ariko dutabarwa nande tutabarwa n'abana bacu abari baratabaye mu Rwanda batabara inkotanyi kuza twari tugize iminsi mu mahoro urumva nawe ariko muri 1996 uhongeye kubuka ubugome bwa bundi bwo gushaka kudusemba kuko bahora babishaka babigambirira amaze rero icyo gihe leta ituvaho iraduhana kandi ariyo yaradutabaye muri 1966 ituvaho iraduhana kubera ibintu bya politiki bihoraho ubwo rero abarundi bari baraje ingabo za Nyangoma zarahunze Burundi zari zuzuye hari buvira n'ahandi ubwo hari abanyarwanda bari bahunze u Rwanda bariya bita ingabo za Habyarimana nabo bari bimenye bakwiriye za buvira n'ahandi hose ubwo rero ababembe batekereza gusubira kongera gufata wa mwanzuro wo kutumara ngo dushire ariko rero tugeze ahantu dutekereza ko tugiye gupfira gushira niko byari bimeze kandi twihebye pe hari asigaye kwari gusenga Imana tuyingingira ubugingo bwacu gusa niho twari tugeze tubona nta mutabazi dufite nta wera wirago ko ni ukuri mbabwira rero ababaye muri icyo gihe basabikubwira amaze rero Imana yo mu ijuru itaziduheba ngo idute dushire tuguye mu maboko y'abatwanga nibwo hahagurutse abantu abasore bacu bari baratabaye u Rwanda barasa ndibuka nkarugazura yazanye n'abana 13 gusa baraza bahitira kumutanoga bageze kumutanoga barasakanihura barasa itara barasa gipupu ayo makuru araranda akwira hose bavuga yuko baza kubona yuko ingotanyi zaje zashitse ayo makuru yama bakura umutima bose abafurero bari baturimwo ababembe bari batwegereza karingi n'ahandi hose bagira batya bahunga iyo mbumuro yabo basore rugazo haje kuba nibwo rero twari tukira imirimba tumaze kumva yuko ho baje rugasura n'abandi ba Kea turavuga ngo reka twese duhunge tuje aho hari uwo nguwo byenda ho zatinda akavuka ubutabazi tuwageze rero mu minembwe twese niho twari tugeze umugabo twahirwa azana n'abasirikare 100 gusa yari umunyarwanda abo basirikare 100 yari ari kumwe nande na Nikora niwe bari kumwe ndamwibuka baduhagaze hagati harya mu madegu kumva yuko gutabarwa kwacu kuje kubaye amaze rero abo bagabo nibo batangije urugamba iriya ruguru ruramanuka rugerana za Kinshasa ibyo murabizi namwe murabizi nabo intambara yahereye ku Kanihura itsinda Kinshasa kuko twari kumwe n'Imana kandi yuko Imana itorenganya ntiyobona abanzi baturimbura ngo batumare kuko baduhora ubusa kuko niko byagenze rero abaje ubundi nabwo iyi ntambara iratangira murayizi yatangiye itangijwe na Murumba kuko uriya mugabo Murumba yabaye umushenesa ahekera mu gihuru ntigeze avayo niwe watangije iriya ntambara kuko yanyagaga Bungeri inka abaka amaturo bitagira ishingiro biraruha bibyara intambara ikomeye naho twibwiraga yuko ari intambara y'ikibandi ya Murumba gusa
y'ikibandi yubwibye ariko rero akaba hari aramaze ku mugambi tutazi tutashoboraga gutahura ngo tunamenye naho kumbega abacha bafurero kuba arashaka imbunda kuba arashaka amasasu bakoshije abakobwa babo imbunda nta muntu wabaye agishingira umwana w'umukobwa ngo ngo yakinkwano basanganywe adashize imbunda uko niko byagenze kandi uko nukuri niko byabaye muri bari abapfurire bari abapfurire duturanye nababe twebwe gareka ndese ni wakagiraga kacu kingesi bashakisha uburyo bakamukuraho bakoresheje utugori bya bigori byabo kuko batuzi ubunebwe bakaza bateze ndi yambunda ya utuzi sinogwereza imyanya ibiri y'ibigori ngo uyimbe bagenda bazibakuraho benshi batazi gutekereza babaso bazibakuraho uko niko byagenze bategura iyo ntambara yo kudusemba tutabizi tutabitekereza reka twibereye mu mahoro ariko dutekereza yuko tubanye neza twahingaga hamwe twasaruraga hamwe twaragiraga hamwe n'abacu bariko baraduhutegurira isemba semba semba iyo ntambara ihera mu rurenge nyine nko mu Bungeri ariko bibi bitero bikomeye binyaga inka zijimirimba ziranyagwa ziragenda izisigaye zihungira mu minembwe zimarwa n'inzara kuko hari muci zirashira nuko rero dutekereza yuko byenda bizatinda gutabarwa kwacu kukaza uko niko byari bimeze ariko n'ubundi twatekerezaga ko tugiye gushira kuko twari tuzi yuko ubushobozi bwacu ntabuhari ariko rero nyuma yabwo tumaze kwiheba habuze abagabo babaye nk'abahusenza umugabo bita Micho uramubona uriya mugabo wa umusinzira niwe wabaye nk'uhaguruka abankuhuza ahuza ariko abo bari kumwe barababembe n'abandi abatabaza bakama bisigarira abandi bakihungira bakagenda agatabarana n'abana b'abanyamurenge nk'abangayo bari mu masomo byenda n'abandi banyamasi abana tuvuga ururimi rumwe bakeya nibo bandi babaye nk'abahagarara batabana ariko rero ibitero biraruha bigira imbaraga haje kuza abasirikare bita abakomando twibwira yuko badutabaye tuti netaga yongeye gutabara kurya bisanzwe irazi duhagarare hagati iteshe abantu ba byenda intambara ishize ibwo bashitse banja kohereza abasirikare bamwe baja za mikenke abandi baja mibunda zitara za gipupu barahakwira ariko bamaze kubagira rero bahamagaza ba mayimayi barinuka mu rurenge ababembe n'abafurero ni na redi tabara biraza rero bimaze gushika abana ngo bagerageze gukoresha twa tubunda tw'ingesi tutagira amasasu abasirikare babaturuka inyuma abamayika baturuka imbere abasirikare bakabaturuka inyuma bakabarasa nibunda irasambuka nibunda irasambuka uduka twari ducitse ku icumu bazana mu minembwe inzara nayo iratwikira tumara imaze kutumara rero natwe dusiga tumaze ibyo kurya byose bishize imirima irangiye kuko zari zaje muci nta kasi zitora akagori niko zatoye zirarya kuko kwiuzenza imizingahe buke nazo zifira gushira tubuze icyo dukora ariko rero uko buca bukira abana bacu baza gutekereza kwirwanaho kwirwanaho bande se abana b'incuke bande abana b'imyaka 15 abana b'imyaka 14 barahaguruka bakajana akabunda kamwe ari abana nk'imirongo itatu ngo niko byamiraga bubiri butatu bune butanu ariko barya bazabona igitero bakabona kibaye nka kinini na ukumbe nta mbunda cyari kinafite ariko rero bakomeza kuyagarara imbunda se twaje kuyibona dute icyo cyo bya ikibazo bwari ubwo twari dufite bwari ubw'ingesi bwari bwarasizwe na za ntambara zabaye imbere iwacu nabwo bwaratonze ingesi leta yaravuze ngo uwo bazayibona na bamwishe umwe barabuhamba banje kubuhamburura rero bufite ingesi ariko se byaje kugenda bite bukeye abana bihagazeho umunsi baterwaga bari harya mu bakamata abana bari bavuye muri Kenya
bari kumwe na mwene Toma nabandi kabaga kunzi abasirikare barabatera babatera bari harya mu bakamata kuko bari babategetse kuva kuri muriza ngo ndi babashaka kubabona baraza bageze harya mu bakamata hazamuka igitero cy'abasirikare kitagira umubare ariko abo bana rero igitangaza cyabaye babahagarara imbere ngo barwane babarusha imbaraga barabasinsimura harya mu bakabya barabisa muri bigwiko barabakura bagarukiye ahantu haje mu wakomite uri kurahabona kukuzi kaje mu wakomite nabo babibwiwe na muco arababwira ngo nimugarukire aho ngaho kuko mwo kwinjira no muri santire abantu bushira n'ibintu byoshira abariho bagarukira ariko uwo munsi Imana iduha insinzi akabunda bene akagafatika kaha naho kavuye muri iyo ntambara ariko nguko niko rero naho niho kavuye n'amasasu bari bagiye bikoreye baja kuturasisha bahoze amasiga bataye yango ryose rihinduka amasasu tuba tubonye ifatizo rero uko niko byagenze tuba tubonye ifatizo rivuye kuri bande ku mbaraga z'abana bakeya bari bavuye muri Kenya batabaye uko niko byagenze kandi uko simbesha muzabibase muzasanga ari ukuri ngo rero abo banzi bacu banagira kurya banakunda n'ifaranga nyuma yaho bakomeje gukora ibintu byo kugerageza gushakisha babona ko utundi tubunda twa automatiki katungana ariko bakatubagurira batubona kandi twavuye he mu mafaranga y'abacu bavuye y'imahanga ngo niko byageze iwacu twari dufite agafaranga kuvuye he ntaho kuvuye ntaho twagurishirizaga inka numbeshe ngo zari zaranashize n'agahene ntaho kwagurira ariko kubera udufaranga twoherezwa tuvuye iyo imahanga mwagiye tuza kubona abanzi bacu tubakuraho zimwe mu ntwaro twakoresheje ariko byagenze rero n'agasasu nyuma yaho rero twihagararaho turwana na leta intambara yabereye mu Akabya yabereye hariya mu Akamata murayizi yari yobowe na Muhima ni wari wayohereje abana we yagarukiye harya haje kuri Jiafi asubira adafite ubwenge abana bangahe yewe turi ndwari uko ni ukuri sinkabye birakomeza rero izindi ntambara zagiye ziba zakaringi z'abasirikare bava za mikenke nazo zatsinzwe bitero bija kuba nka 2024 ndabyibuka byateye karingi ariko ababihagaze imbere n'abana bacu bana bacu bake bangana gutya n'utubunda dukeye ariko Imana rurema yo mu ijuru yakomeje kubaba bugufi intambara kugeza munsi uyu nguyu yasaganiye yarigiye ngo guhagarara leta hari munsi yatwohereje igitero kivuye mu minembwe cyari kigizwe n'abasirikare nka 300 kiraza gikambika mu irango ryo kwa Bigirirango abahazi amaze rero gihangana n'abana bangana bate ariko hari haje abandi bava ruguru mu cyo ndondo yo hagati abandi bana kabangaye bunganira abandi ntikigeze gitera intambwe abahazi cyavuye harya kwa Bigirirango kije kugera harya ku bitaro byo mu Karingi imbaraga zazo zacu zirashira barakirasa bakazaba bafunda umututu muri ryarango bari bararuha bahavuye bihebye batekereje ko bagiye gushira abana bangana gute baki ariko kuko turi kumwe n'Imana rurema uwo munsi habonetse marayika ukomeye cyaje umunsi wa kabiri na gatatu mu gitondo ubwo bari bagabye igitero bashaka kukikwiza Karingi yose marayika araza yarabonetse ahagarara mu mpinga y'umusozi harya mu hejuru y'iyo mpinga araboneka ku mugaragaro nibwo abarenge twamubonye hariho abahamya bamubonye uwo ushaka kubabaza iyo babaza ubibabwira Imana iradutabara iyo ntambara y'abasirikare nayo turakira baturasishije imbunda z'amashine gani nk'imirongo ibiri bazi bazirasira rimwe byageze ubwo baruha Muhima ubwiwe araza no mwirango ryo kwa Buhimba mwirango ryo kwa Buhimba aturasa katiusha
Katibusha nari narigeze numva nimba ari ubuzo abanyarwanda barasaga cyageze imbere. Katibusha nibwo nayumvise. Amasasu amabomba 10 kandi yoherezwa he gukwiragizwa ngo nahura n'igiti yice nahura n'umuntu yice nahura n'ihene yice. Umuntu wari uyoboye akarere ariwe waje ukarengera ariko akoherezamo Katibusha amabomba 10 yose. Turumirwa turatangara turaheba turahegura turavuga ngo yeme wari gutabara abaye umugome ukomeye ariko uwo munsi Imana iraturengera rwe. Icyo yakoze rero ni iki? Uwo munsi hakomeretse abagabo babiri, hakomeretse Mutungwa ukomereka Rwakira utuntu tw'amafaranga menti hano ku kuguru nta habitaro bigeze bajeho byakuri. N'undi mwana umwe waharya muzukuru wa Giheberwa warabanye niwe wakomeretse Uwasisi. Ntana hene yapfuye usibye inka zaje kwicwa zari zatakaye mu Karingi ariko Imana iradutabara iraturokora. Icyo gitero nacyo cyari simuseka ariko Imana yakidukiza rero rurema ntiziduheberera. Nyuma yabwo rero uriya mugabo makanika haziye ahagaze muri kariya karere intege zirazo haba no kumva amakuru ye konyine kwatumye bacika intege. Ibyo byarabaye n'abamugabye ibitero basubiye batagira ubwenge babutaye amasasu bayataye zatwerepfu baje basiga uko bakazishinze basubirayo batazi icyo bari gukora. Maze rero kugeza munsi uyu nguyu uwo mugabo niwe uyoboye n'abo bita batwirwaneho aho bagiye baba hose niwe uyoboye njyewe niko nubyita uyoboye rero hose kandi n'umugabo w'intwari tumenyereye abantu bamushyizeho icyizere kuko ari we uzavamwo makanika yaje ari nka marayika niko umuntu yobyita. Kurya marayika wabonekeye Yoshua kuri Yorodani niko no mutekerezaho kuko abo bana nubwo bari bihagazeho ariko rero bari ingabo z'impehe zitagira ubuyobozi kuko niko byari bimeze. Ariko uriya mugabo aza twari dusanzwe tuzi ko ari umugabo w'intwari icyo cyo twari tukiziranyeho hari izindi ngamba yagiye asinda imbere yacyo tuzibona tumaze kumva ko yaje turavuga ngo basi ubwaje ntitukirimbuse niko twatekereje. Nyuma yabwo rero abanza guhagarara ku ndondo y'ibuvira nanone haje ibitero bikomeye cyane arabirwanya arabitsinda araza afata kuri ya ndondo y'ububembe ahageze rero intambara yarwaniye mu rugarika ntizibagirana mu mateka yayitangije mu gitondo irararirana ngo buce ku munsi ugeze hagati arayitsinda abari buzuye kiriya gihugu abakwiza imishwaro n'umunsi uyu nguyu uwo twumva n'uri mu masango n'uri imirimba nta wundi tugira tuzi kubera uwo mugabo w'intwari. Ariko rero y'abantu kumuyoboka nuko twari tuzi ko ari umugabo w'intwari cya mbere. Icya kabiri rero twabonaga yuko azatuyoborera urugamba akarutunganya ntirube urw'impehe rugizwe n'abana n'abantu batabizi. Icyo rero turakimushima rero kuko ni intwari. N'ubundi rero urugamba tuzorutsinda rurimo abagabo bariya abagabo baje bamwunganira nabo ni intwari. Nkabase matama twumva n'abagabo n'ubundi bamumanuye ari ni muri kiriya cy'indondo kugira ngo dusigare turimbuka ariko kuko yari yamaze kumenya ikibazo dufite byatumye ataryama ngo asinzire aragaruka nawe ni umugabo w'intwari wadutabaye. N'abandi rero abana b'abanyamasisi baraho nabo bariko baraza bagana bacu badutabara kuko iyi ntambara niyo izira ururimi ruvuga ikinyarwanda rwa kera. Baramutse batabyitayeho tuzarimbuka nitumara gushirana nabo ntaho bazaba. Ariko bari bakwiye guhaguruka aho bagiye baba hose kugira ngo batabare umuryango wabo udashira. Ubwo niko bitekerezwa niko tubona ko aricyo tumara iyo ntambara. Ikindi rero numva ntekereza makanika amaze gushika yayoboye abana bayobora neza bashyira ku murongo ndetse n'abandi baturage bagiye baba hirya no hino
batabara nabo abashira ku murongo yagiye abarema mu iteko ibyo sinirwa mbivuga cyane ibyo birazwi hirya no hino kandi ubwo buyobozi bwe ntabwo buri mu bijabo buri mu mutwe w'umurenge wese ahava akagera ariko rero baracyari bake niko nubyumva kuko abacu n'abagome n'abagome bagize umugambi wo kudusemba ngo dushire kandi ni benshi kandi ni bihumbi bitabarika umutekereze ngo umubembe umufurero umunyintu nandi moko yandi yinuka ava za rurenge ajya kigwa n'interahamwe n'abarundi bareditabara abo bose bari kumwe nabo ngaho urabyumva na leta iri kumwe nabo niba amasasu buri munsi niba hamagarira kudutera irurenge buri gihe cyose bazabaza bakarara mu ikabwa bwacya mu gitondo bakabona kutwisukamo badutera bari kumwe n'abasirikare amasasu bayabasingirije bakigira nk'abatabirimo kandi bigaragara leta niyo yaduteye niyo iduteranije niyo itumaze kandi yitwa ngo yaje gutabara none ga rero leta ntituyifitiye icyizere tayo icyo cyo namwe murakizi kizi ntambara zo kumugeza ejo bundi nari namaze kugera aha ngaha ntimuzi yuko abana bari bahanganye na mayimayi zinusi rurenge ariko abasoda baturuka inyuma akaba aribo babica murabizi nawe ariko se dukora iki niki twokora tuve murenge twese tuje mu mahanga icyo ni ikibazo mbabashije twese duhaguruke se cyabuze se tumaze kuva muri kiriya gihugu twese tukivuyemo muzamubona yuko hari ubundi buryo twogisubiramo tukagigeramo nta kundi ni ubwo kubitira kuzuba namwe murabibona ariko rero icyakorwa ni iki ni ugutabara dutabare mudukure ubukeho kandi rero ababembe n'abafurero kari agasuzuguro badushizeho babitewe n'uko mwahunze igihugu mwataye igihugu ndabita imbunzi se n'uko mwataye igihugu muti igihugu abasore bose bari bakwiye kugikamira muti igihugu muragenda muragenda mukwira amahanga kandi ngo murashaka viza yo kujya muri Amerika ariko se mwese muramutekereza yuko iriya viza izabageraho mwese muzamubibona bizaba ariko rero uko bisa kose utabara uhi taza yambura ntiyambura ngo abanze yibaze ngo se ihuzu yo imeze ite uyita mu ruzi kuko utabarwa mwarimo ukwiye gutabara kugira ngo mwunganire bariya abagabo kandi no kumva yuko hari uwaje biza bikomeza kubaho ikintege na n'ubu ngubu umuhango uko bimeze rero umubembe karatabariza umubembe wose kuzamuka umufurero karahamagarira umufurero wese kuzamuka umunyindu karahamagarira umunyindu wese kuzamuka biva iriya mu nzego z'ubutegetsi z'abayobozi uko niko bimeze none se munyamurenge narimbuka agashira nubwo uri imahanga uzogira agaciro gake ndibuka yuko muri mirongo itandatu na karindwi umugabo bita Munyakazi umugabo bita yego umugabo bita Munyakazi umugabo bita Karikofu umugabo bita Mudahirwa Karikofi Munyakazi Mudahirwa hari muri 67 na 7 mu kwezi kwa gatatu nibwo bazamusa abantu bamaze kumarwa n'ubworo barinjira muri kirwa basenga Imana rurema barabibaza ngo se twongere tuzamuke tuje mu minene dusubire ruguru Imana yababwiye ngo nimuzamuke uyu munsi kuko igihugu kibahaye ndakibahaye nimuzamuke kandi umuhana wanyu mukuru uzaba mu minene uwo kumva bifiteho amashaka ni mu telefone umugabo bita Munyakazi aracyariho na Mudahirwa barahari bazabibabwira bazamuka ari bande ntabahari ariko baragitabarira
barazamuka bongera kucyubaka none rero kuba mwaragiye imahanga kandi ni mahanga nahabonye muri ko murarya mugahaga ariko rero izina ni umukongomani ndabibona kandi umuntu kubaho atagira ubwene igihugu mu isi uba ufite ikibazo gikomeje niko mbibona rero niko mbyumva njewe n'ubundi njewe ndi hano uyu munsi ariko ubukwe burangiye bw'umwana nzahita nsubira yo sinaba nabonye umugabo bita Sebikamiro n'umukecuru umugore we ushaje bagarutse basubiye imurenge ndavuga ati muri intware muri intware izi murenge uwo mugabo Sebikamiro sinzamwibagirwa mu mitekerereze yanje no mateka y'imurenge azakomeza yibukwe ariko abasore muraryamye mu mahanga gakondo yacu tuyizungurwe izungurwe nabo ati hari igitekerezo yakoresheje ntiyigeze atinya na Ahabu Ahabu umwami w'Abisiraheli avuga ko akwiriye kumuhereza akarima gatoya kiwe kitongo yasigiwe na basa murabisoma mu gitabo cy'abami mirongo ibiri na rimwe niko ntekereje niko bimeze nabote yaramubwira ngo biragasindwa nubwo uri umwami uri umutegetsi sinaguha gakondo ya data y'abasogokuru basiki gakondo y'abasiko yahise yapfa ariko gakondo yakomeje kubiya nabote ibyo niko byagenze kandi imana imucyamaza wa bose izi gutekereza amaraso ya naboti ahimbwa zayarigatiye niyo zaragatiye na Yahabu nubwo yarakomeye ari igitangaza mu bwoko bwa Isirayeli none ga rero uko bimeze kose titwohiba gakondo kirazira n'ishano riba rituguye kuba umushitsi nabuzukuruza iteka ngo baze bakwita ngo uri umushitsi icyo ni cyago gikomeye dukwiriye kurwanya ariko se ni bande basabwe kubaka iriya gakondo no kuyigarurira ubusugire bwayo ni mwebwe bagiye kuri sinavuga nk'abagiye iyo muri za Amerika n'ahandi hose mugeze kuri kandi rero inkomishwashanyo yanyu turayizi twarayibonye yadukishije inzara n'igihe kimwe yaduhaye ibyo turya tugeze ahantu hakomeye imfashanyo yanyu ibikenewe buri gihe cyose n'ubundi nimukomeze mu bitwari mu abagabo naho abagiye baba ahantu hegereye hafi nimureke kwirundanya iyo mwagiye nimutabare mufashe abandi urugamba kuko dufite Imana rurema izi akarengane kacu zonyine tuzayinesha iyo ntambara kandi rero ikintu kimbabaza njewe numva cy'igitangaza abantu baja muri mu manama ya leta bakavuga ngo turabo muri 69 cyukintu ni igitangaza ntibanagira n'isoni ndatekereza yuko njewe nduwo mu gisekuru cya gatanu uyu mubona cya gatanu twinjira muri iki gihugu imyaka amajana ariko bariko baradushira kubera uburiganya bwabo n'ubugira nabi bwabo bariko baradushira muri 69 cyukintu ni igitangaza mutatuba ako karengane rero ndiko kuyanganya ahubwo dukwiye kwihagararaho kugira ngo twirengere twe gusuzugurika uko niko ntekereza kandi rero abakinguriye kiriya gihugu bakivuyemo ni mu makinguriye ababyeyi basigaye babasaza n'abakecuru niko ndumva za rurambo zasambutse zashize tizishize zimazwe n'iki zimazwe n'uko ari abasaza bari bahasigaye abo kirwaniriye rero baragiye ku bararya imiceri iyo bagi cyo ni ikintu cy'igitangaza gikomeye muzicuza mutakibonye aho mu byera ariko rero icyokorwa ni igiki ufatiye ne ngo ayifate igihe beba ufatiye ne ayifate igihe beba uwogera uwe ntaza yambura icyo cyari gikwiye gukorwa ni bwangu kugira ngo turebe ko bariya baduhagurukiye
natwe twohaguruka tukabatsinda kuko ni Imana rurema yacu yabiduha yabyemye nuko rero ngo niko tekereza urakoze cyane Imana igumisha uvuze neza utubwiye amakuru ari ruguru kandi buri muntu wese arayazi kandi turayumva ariko wowe neza neza uvuyeyo utubwiye amakuru ya ahari kuri tele rero hagataho ukiraho twagira ngo nanone tuja gusoza iki kiganiro utubwire ukuntu ruguru ubunyine kuko ubunyine niho uvuye wewe umaze igihe gitoya uje ino kwivuza uje no mu rubanza umwana ariko utubwire ese ubunyine bameze bate bicaye bate utubwire uko bimeze oya uko bameze ngize bimeze ngize ukwezi kumwe hano singize igihe kirekire kandi byinshi murabikurikira kuma telefone uzaha yose tacho mbarusha kumenya haba nibyo navuze mbabwira nzi uko mubizi cyane ariko uko biri kose muri iyi minsi rero rugabisha kiriri ya rugo mugabo bita rugabisha babaye nkabagira nkagasoni kugira ngo bame bagenda kumugaragaro badutera bohereza amasasi kumugaragaro bari barabaye nkabaje kugenza make ariko rero bakora iyo bwakabaga kuko arabicanye niko nobyita rugabisha bamukura ngo bamaze kumukora ruguru basaba lisansura ubu ngo amasasi bayohereza kumugaragaro izuba riva n'ibikoresho by'imbunda barabibaha uko niko bimeze n'ubundi ndumva ko bihaye bise ariyo biri rugabisha kiriyo twari dufite akakanyozwa ariko rugabisha haviriye niho wasubiye kuvuka ibi bikomeye bimeze bitya byo guhamagarira ururenge kuzamuka guhamagarira umutambara kuzamuka na zabarakana handi na zabupfero n'ahandi ibyo bibaye aho rugabisha haviriye kandi icyatwishe rero niba ari abagabo b'abasirikare b'intwari zacu twari tusi kandi bafite ubushobozi n'imbaraga baradutereranye baraturebera ariko nitumara gushira namwe ntaho muzamusigaye muriko murabibona namwe ndetse ndumva ko basuzugura bariya bagabo bazamuse ariko bariya mu mateka bazahora bibukwa yuko ari abagabo b'intwari bahaza amagara yabo bahara ubutunzi bari bafite n'ibyubahiro barenge tuzohora tubuha ariko nk'abariya abandi rero babirebera nzambona yuko nabo baturenganya muraturenganya ariko nitumara gushira namwe ntaho muzahaba muhagaze niyo ngiyo muzaba muri bizabasanganya ko niko njye bitekereza ariko uko bimeze munsi uyu nguyu hari akamyozwa rugabisha kiririya ariko wagendeye rero byasuye kuba bya bindi uri kurumva yuko ibitero bihari bizamuka hirya no nuko rero sirikare bakomeje kwigira nka nyina kamfite abibazana amabara asa n'ibyatsi bagezeho bamaze gushika rero igihe kimwe batwereka yuko ngo boba baraje kuturengera ariko rero bakabikora ubusa kubyikora ariko bitari mu bitekerezo ariho amanama yagiye aba menshi mu minembwe ahamagaza abashefu ahamagaza inteko z'abagore bagiye bagira ibyo baganiraho byinshi ariko byose by'uburiganya bitagira icyo biri gupfa kubo kwereka amahanga yuko ngo bahe baganira n'abantu ariko batabifite ndibuka nk'ibiganiro twagiranye byari byatumijwe na rugabisha hariya mu karingi byo kongera kutwubakira karingi bigeze baduhamagaza turahasa abasirikare batagira umubare batubwira yuko dukwiye gutaha tugasubira mu karingi tugasubira mu mazu tugasubira mu mirima rugabisha n'ibyo yatubwiraga ariko rero kuko twaze tubona mikenke yari haruguru tukabona rwisa nkuku tukabona zero arizo zihora zidutera zizanye na mayi turamubwira ngo ibyo wavuga tubishoboye ufite ingabo se ziza kuba ahangaha tubane tutahe kandi nubwo zoba zihari izo zana zose ziraza zisa n'aba ngabo ndetse ukwiza nuko twoba twenyine aho kuzana abo bandi ngo tubane batwugarize iyo nama rero ishira ruko bimaye bukeye
General yongeye kuduhamagara turaza turahateranira hari mu Karingi abanyakaringi bose muri bakabona abagore n'abasore bacu twari benshi cyane twari twuzuye ikanisa mu Karingi harya muri sepate twari twuzuye ikanisa rero afata igitekerezo aratubwira ngo icyamuzanye ngo ni ibitekerezo bitatu igitekerezo cya mbere aravuga ngo naje ngo turebere hamwe ukundi twogarura amahoro muri aka karere icya kabiri aratubwira ngo naje ngo mbacyure mutaye musubire mu ngo musubire mu mazu icya gatatu aratubwira ngo naje ngo turebere hamwe ukundi bari abana bazazamuka baje kwa makanika boreka nibyo bitekerezo yarazanye bibi bitatu rero nyuma yabwo rero aza gusohoka dusigara dutekereza tuza kubona muri ibyo bitekerezo tubona ibisubizo ibisubizo twakoze ni ibingibi ku cyerekeye umutekano twamubwiye ko ari watubujije umutekano cyerekeye umutekano wa karere twamubwiye ngo niwe watubujije amahoro niwe wadusamburiye abasirikare bava za rwisa kuku abasirikare bava kuri zero abasirikare bava mu mikenge bariya bagiye baba kuntambiko za minembwe zose bariya nibo bazana n'amayi bakadutera bakatwica bakatunyaka none se ko wari waje uje kuzana amahoro mu gihe aricyo uhavuga ngo tutahe dusubire hano amahoro tuyakurahe ubwihari ari wowe wayatubujije nuko niko twamusubije ku kibazo cy'amahoro ikibazo cya kabiri cyo kuducura turamubwira ngo ntitwahunze mayimayi icyo twahunze abasirikare bavaga kuri zero bavaga mu mikenke bagizwe na ikembe nawe yari aho ngaho ikembe twazi tumubwira ngo se ibitero bye birimo kumanuka nuri mu kuzubiyoboye bya buri munsi none se arakuzanye ngo nimwebwe muje kongera kuducura murashaka ahubwo kutwegeranya kugira ngo mubone uko tumuturibije ubwo niko twamusubije turamubwira ngo ntibishoboka ntaho twubona uburyo bwo gutaha kuko ari mwebwe twahunze mwo tugarura se ari mwe twahunze bigashoboka ikibazo cya kabiri cy'abana baje kwa makani cya gatatu rero cy'abana baje kwa makani twaramubwiye ngo twese turi batwirwanira n'amakanika nitwirwane umugore wacu nitwirwane umugabo wacu nitwirwane umupasiteri wacu nitwirwane niko twamubwiye n'abana tureba abana ahubwo urebe aba bose turi twirwaneho tudahagurutse nturimbura tugashira nibyo twamusubije rero tubirangije rero aduheza udusota nitwehozahereza abagore n'abana basa n'abaturwanira aha yafotora bisa naho ngo habaye ikiganiro icyatunyuze ariko uko niko twatandukanye kandi simbeshe muzabikurikire neza natwe twari muri bamwe bahoze bavuga ibyo ngibyo uko niko bimeze benshi barabikurikiye barangira ariko ngo hari ijambo wabwiye ikembe twarabyumvise babivuga wamubwiye uti ikembe yari yicaye inyuma ya muhima yari yicaye nk'aha inyuma ya muhima kuri muhima we nari namubwiye ngo twumvise izina muhima twumvise muhima dutekereza yuko tutabawe kuko iryo zina ryari iryacu njyewe nabitekerezaga yuko yo umuhungu w'umunyabyinshi cyabuze akaba umuhungu w'umusama cyabuze akaba umuhungu w'umusinzira tumaze gushika dutegereje yuko tworokoka tubonye uturengera aba ari bwo rero tugira ibyago imibundi irasambuka indondo irasambuka warayuhageze tino niga rero wari twaribeshe uko tubitekereza rero imana mwishuru nuko namubwiye imana mwishuru irengeye byose ariko nawe ha mu minembwe twagondaga yuko nawe urengeye abandi hano mu minembwe muri aka karere dutekereza ngo icyo wukora icyo wushaka ndakitagerwaho ariko rero iryo zina muhima twizeraga yuko ridutabaye aba ari ryo rituzanira ibyago dufite uko niko namubwiye uwo mugabo rero yagerageje nko kujya kumpereza udufaranga natwo ngo akaba kabi mu ikoti turagura
niko byagenze rero anaka numero ya telefone ndayimuha ariko natekerezaga yuko nampamagarira nibindi uko niko byasaga ariko nuko byagenze nawe kembiwe yaramwicaye inyuma namubwiye nti uwo mugabo ikembe ukwicaye inyuma uwo nguwo wenyine umubwira uwo mugabo nuko nagiraga nti toki kumuhaye mubona uwo mugabo ikembe ukwicaye inyuma iryo zina ikembe tuba turivuga turarideha tuba turideha tuba tuvuga ngo wawundi washinka amabiri niko tuvuga niko tuba tumwita tuba tuvuga ngo ikembe nubundi vuze mu kanwa ariko rero ntituba tumwita ntituba turivuga turarideha tuba tuvuga ngo wawundi waciye inkamabiri niryo niko tuba tuvuga none ga rero nyabona ntitumureka ariko rero menya ibyaza akora yuko ari we watumaze ari we wadusambuye nibyo niko na twamubwiraga aho ngaho ikimba subiza iki ikimbe ntacyo yavuze ahubwo tumaze gusohoka hanze yari yicaye ku kadarasa gutya nza kubaza abantu ikembe neza ndetse yagiye bati nguriya nguriya yicaye ku ndaraza hariya haruguru ahiyekera bari abantu abasirikare bari nka 300 bari aho ngaho bati nguriya ikembe ndaza ndamuramusa mu kuboko ndetse ndamuramusa turi aho se koroneli aransubiza ngo ndaho aho byabaye byiza ubwo waje wageze aha ngaha ariko si woduhaye amahoro woduhaye amahoro kandi nubwo generali ari aha ngaha uwatubuje amahoro ni wowe wowe yaduha twoyagira wohamagara ababembe ugahamagara abafurero ugahamagara abanyinto baturage ba karingi twese ukaduhuza ukatuganiriza ya mahoro yogaruka arambwira ngo kuvuze ni ukuri nari ntaramenya yuko icyo gitekerezo ari cyo mugira none uhereye uyu munsi ngiye gukora igitekerezo nzahamagara abembe mpamagare n'abanyindu bazaze hariho umugabo duturanye witwa Butwi w'umubembe niwe nzaheraho nzashakia icyicaro ni nzaze mpamagare abanyakaringi baze tuganye ubwo niko yambeshe ariko nabonaga kandi kandi umugabo w'umuriganya ukomeye cyane uvuze kuvuga numugabo w'umuriganya woci kuzimu ndumubone ngifuko kabisa ariko rero afa gukoresha gukanda nabimubwiye izuba rero ni wowe utumaze ni wowe utugaruye amahoro ariko naba ba generali ntacyo gukora ukiri hari nuko rero ubwo ga murasezerana yego yego turasezerana asezerana asezerana hanyuma ibyo mwamubwiye haja gukurikira iki haja gukurikizwa iki nta cyahindutse na kimwe nta cyahindutse na kimwe oya ndetse gahubwo rugabisha yakimwokeje igitutu bati garura mahoro garura mahoro kuko ari we wari umwungirije rugabisha ni we wari umwungirije nawe yasaga n'utisanzuye kubera rugabisha ariko buke bakikuzimu rero rugabisha baramwohereza aragenda amaze kugenda none ga niwe dusigaranye wenyine uwo mugabo niwe dusigaranye wenyine nta cyizere tumubwira nta wundi bohereje wungirije generali yego si namaze kuza ariko rero n'undi wowe umwungirije n'umusa nawe byenda yoba murumuna we bari banari kumwe aho ngaho yoba ariwe nta wundi tufite akizere kandi awundi turwanirira ubarimo haba n'umwe byo muzabikureho n'ubundi ikintu kidutera impungenge dutinya yuko bari hagati y'abagore n'abana bacu bagiye bashinga amaka hagati y'abagore n'abana bacu kubera ibyo ngibyo tubona yuko turi mu kaga buri munsi ni umunsi ku wundi igihe kimwe tuzisanga baduhinduye imirambo kuko baturi hagati ariko iyo baje kuja ko hirya ahubwo niyo baje no kuba no hirya ibyenda n'abari hirya nibo bamayi bazabaza basanga bakararana nabo bwacya bakagaba ibitero n'abari hirya rero abari mu minembwe hagati bakigira ngaho bo badatwaje ngaho bitabarura ariko akaduteye impungenge jewe numva mu buzima bwanje nuko bariya batwica baturi hagati kandi tugatekereza nkabize nicyo rero icyo twosorezaho leta yarabashutse
yarabashutse ibatiza imbaraga kugira ngo mudusenye muturimbure dushire ariko nayo undi mushaka muzayikurikire neza nayo yarabinaniwe yarabinaniwe yabaye ikibigeraho namwe murabibona kandi leta yabaye umushukanyi mubona abaherezaga imbunda muhagira ngo byenda nimwibaze hagusa natwe baraziduharira kandi bakaduha amasasu nuko niko bamera bariya n'abanzi b'amahoro urabyumva neza muzambwira ngo arya amasasu abasore bacu babarasisha muzambwira ngo zavuye tugira uruganda tugiriye yava irya leta yabaha niza izi ahana abandi ibyo se murabyumvise ni mubimenye mukagira ngo muri kumwe nabo ariko namwe ntimubana ahubwo baje kudutiza uburyo bwo kudusambura ngo batumare kindi rero nari kuvuga 68 n'umunani nakangahe iriya muri 66 n'umunani leta niyo yatabaye abaturage igarura amahoro leta ya Mubutu ariko leta dufite ubungubu ntituzi ikigamije ese ni mumara abanyamurenge bagashira mu mugambi wayo nibashira nibwo muzakwirwa se muzikunda Kongo ingana Kongo ni igihugu mwarushe mukazamucumbikira naba n'intera hamwe n'abarundi bahere ditabara n'abandi ndetse n'abagandi murahamwe abacumbikira kandi arabanzi babicira buri munsi umunyamurenge ungana gutya ngo nava muri kiriya gihugu nibwo muzaryama musinzire mutekane mumererwe neza ese muramuhorye umunyamurenge ni kazira yewe leta leta itagira imbabazi leta y'umuriganya iteranya abantu ngo bamarane ndiko natekereza yuko aya makuru yari akwiye kubageraho byenda mukagira icyo muhindura mugashakira abaturage amahoro mugashakira ababemba amahoro mugashakira abanyamurenge amahoro mugashakira abafurera amahoro mugashakira abantu bose batuye muri kariya karere amahoro ni mwebwe atezwemo muri itinza ariko ni mwebwe mwari mukwiye kubikora ariko umugambi wo kuvuga ngo muzica umunyamurenge namara gushira se nibwo muzaba mubonye iki mwebwe mwananiwe gutoshwa n'amafaranga babahereza ya leta ngo ubukaba munyaga mukajya kugurisha iriya ngo nibwo buzatuma mukira muzamura amazu mukore n'ibindi yewe mwataye inshingano yanyu icyo mwari gukora rero mwami mukwiye kubumbatira abaturage bose mukazana ababimbi mukazana abanyamurenge mukazana abafurero mukabahuza amahoro akaza ariko rero mugiye mutabikoze ntimutekereza yuko amahoro azagaruka muri kariya karere kazahora ari n'icumu ari igicumu k'umuhoro ndetse bizagenda binabagaruka namwe urabona se abitabara cyabuza se abirwanaho bazabiyahuraho igihe kimwe nabyo bibiko nuko rero ariko rero ndarika abantu bose b'abafurero abanyamurenge ababembe abanyintu bazi gusenga imana nk'abakadebuye mbona imirimba n'abandi basore bagiye batatana basenga imana mureke twese twunamire imana tuyibwire ngo nyaboneka mana yacu tugarurire amahoro abasenga imana mwese muhaguruke n'abagiye bahunga bageze kure